mbere numvaga nshaka kuzaba umuhanzi so ni ibintu nakuze numva nshaka kuzafasha kuko ndi umuntu ukunda gufasha abantu no mu nshuti zanjye mva nshuti zanjye na famiye yanjye barantora baranyamamaza ndabashimira cyane ibyo bakoze no kuba ndi uwa mbere byose ndabikesha kujya ndamutse mbikoze ndamutse nsinzigiye miss black 2024 ni ibintu byafasha nakoresha ni platform nakoresha mu gufasha urubyiruko ndetse no gufasha abana bari gukura kwiga uburyo bakwirinda ibiyobyabwenge ndetse no kwiga uburyo bafata ubuzima bwabo neza. Yes, twakiriye Liza Teta Cyuzuzo n'umwe mu bakobwa bari guhatana muri Miss Black Festival competition iri kuba ku nshuro ya mbere ariko finali izabera Dubai. Byinshi mu bice byabereye kuri online muri iki gihe no matora ya ku internet. Niwe mukobwa uri imbere afite nimero 52. Cyuzu, umeze neza? Umeze neza cyane. Na mahoro? Umeze neza. Niwe mukobwa uri imbere kuva matora ya ku internet yatangira uri imbere. Hari abibaza Cyuzu ni muntu ki ko tubona adasanzwe ko tubona ariwe muntu ufite amajwi menshi afite team iri kumutora ubundi tuganiriye Cyuzu ni muntu ki? Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Teta Liza Cyuzuzo. Mfite imyaka 25 nkaba ndi umunyarwandakazi nkaba ndi umwe mu bahatanira ijana rya Miss Black Festival. Teta Liza ni umukobwa ukunda abantu, ukunda Imana kandi ukunda no kumenya ibintu byinshi bitandukanye. Cyuzo, urumva hari ukura ari kugakura ufite inzozi naho ushaka kugana. Wakoze urumpano ufite izihe inzozi? Nari mfite inzozi zigeze nko kurebye nakuze nshaka kuzakora. Iza mbere numvaga nshaka kuzaba umuhanzi ariko izindi numvaga nshaka kuzafasha abantu kubera ko ibintu niga bya counseling psychology ni bifasha abantu so bafite ikibazo cyo mu mutwe cyangwa se bafite ikibazo cy'ihungabana. So ni ibintu nakuze numva nshaka kuzafasha kuko ndi umuntu ukunda gufasha abantu no mu nshuti zanjye mva nabafashije ndi kubumva mbagira inama yawe. Gukura uri umuhanzi ariko no gukura umva ushaka gufasha abantu. Yes. Izo nzozi se zose zararangiye byavuyemo wagiye mu bindi? Kuki utakoze ubuhanzi? Nyine kuki utakurikiranye izo nzozi habaye imiki? Inzozi zanjye zo gufasha abantu ndacyazikora kuko ubu ngubu ndi kwiga Mount Kenya Nairobi nkaba niga counseling psychology. So ni ibintu byo gufasha abantu mu bijyanye no kuba bafite ikibazo cyangwa se bakeneye ubufasha ndetse n'ikibazo cy'ihungabana ndetse n'agahinda kenshi. So ni ibintu nakuze nshaka kuzakora ndacyabikorana n'ubu ndi kurangiza uno mwaka. So ni bimwe mu bintu nshaka kuzakora ntabwo ari inzozi zagiye zigakubita. Hari igihe wenda umuntu akora muri famiye ugasanga afitemo umuhanzi ugasanga afite inshuti ze zikora umuziki. Kumva gukura ushaka kuba umuhanzi byaturukaga kuki? Ni ukureba indirimbo z'abahanzi b'abanyarwanda ndetse n'abandi bahanzi. Byarangiye gute? Byarangiye ngiye kwiga Nairobi ariko ndabizi ko nshobora kuzabiprocedingamo ahazaza. Hari ugukurana inzozi no gushaka kuzigeraho. Uyu munsi uravuga uti naragerageje ndetse no mu masomo ndimo ndiga ndashaka gutanga ubufasha bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Ariko noneho mu mashuri yisumbuye ujya guhitamo ibyo kwiga byo wagendeye kuki? Mu mashuri yisumbuye nize ubukerarugendo kuri Leading no kuri St. Philip. Njya kubikora nuko nakundaga history na geography cyane. So kandi ni ibintu bigamo cyane. So niyo mpamvu nafashe ubukerarugendo. N'umunyeshuri se uyu munsi ubona bijyanye n'ibyo igihugu kimaze gukora mu bukerarugendo, ubona hari akiri icyuho, ubona hari icyo leta gakwiriye kubikora mu guteza imbere ubukerarugendo? Aho tugeze ubu ngubu icyo navuga ni uko u Rwanda rugeze ahantu hakomeye cyane kubera ko ubukerarugendo dufite ibintu byinshi, dufite ingagi, dufite amaparks. So abanyamahanga benshi baza bafite icyo baje kureba mu Rwanda. Icyo navuga ni uko wenda twakomeza tukagiteza imbere cyane ariko dufite aho tugeze hano. Wavuye mu bukerarugendo ariko noneho ujya kwiga mu bijyanye no gufasha abantu mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Ni ibintu uhuza gute Cyuzuzo bijyanye n'amasomo? Njya guhitamo iryo somo muri university nashingiye ku rubyiruko rufite ibibazo byinshi bijyanye na ihungabana ndetse n'ibiyobyabwenge. So naravuze ati se nta mpamvu yuko nzajya mbona nk'inshuti zanjye advice, ahubwo nakabikora nka kariya nzakora ejo hazaza kandi ikagira icyo ifasha igihugu. Ariko hari benshi bigana amasomo muvugana ugasanga wenda afite inshuti ze zagize icyo kibazo wenda cy'ubuzima bwo mu mutwe, afite muri famiye. Ni ukubyiga kubera sosiyete, ni ukubyiga kubera ko ubikunze cyangwa nyine bifite izindi mpamvu zirenze ibyo ngibyo tuma tubona?
Njye nabyize kuko mbikunze kuko nshaka kuzafasha abantu cyane. Igihe kirageza ko noneho unitabire Miss Black Festival, ni competition yita cyane ku kureba umushinga w'umukobwa, akaba ari nacyo bazahemba, ndetse bazahemba umushinga wa mbere uzahiga indi. Byagenze gute kugira ngo witabire Miss Black Festival? Kugira ngo nitabire Miss Black Festival, nabonye advertisement kuri Instagram ndavuga okay, ibyo basaba byose ndabyujuje, so nta mpamvu yuko ntabikora. Baha details zanjye, ibyo basabaga byose ndabibaha, ubundi mba mu bakobwa 99 bafashwe. Bimwe mu byanteye imbaraga zo kujya muri Miss Black ni ukubera ko ibintu niga n'umushinga mfite ni ibintu byafasha igihugu ndetse n'urubyiruko. Ariko se Cyuzu, nyine uwo munsi wowe wiyandikisha utanga ibyangombwa, utanga ibyo wasabwaga, wari ufite icyizere cy'uko uzatambuka, washingiraga ku ki? Icyizere nanjye mfite kubera ko nari mfite ibyo basabwa byose, nari mfite icyizere muri make, ndi umuntu wigiriye icyizere mu buzima busanzwe. Twahoze tuvugana ukambwira ko ariyo kompetisiyo ya mbere witabiriye. Iyo washituwe ni iki? Nicyo cyatumye uvuga uti reka ngerageze amahirwe? Byose hari izindi wagiye ubona zitandukanye, kuki wavuze uti reka ngerageze amahirwe? Impamvu nagiye muri Miss Black icya mbere ni uko byari uguteza umukobwa w'umwirabura imbere, kandi nanjye nkaba ndi umukobwa w'umwirabura, so ndavuga reka nanjye njye muri iyo kompetisiyo nzagira icyo nzateza imbere igihugu cyanjye. Baraguturanyije mu bakobwa 59, muhise mujya mu matora kuri internet. Muri iyi minsi ni wowe uyoboye abandi, ni wowe uri imbere mu majwi. Urumva uri muri Kenya, urimo akurikirana amasomo, ariko n'imibare ya muri vote ziri kuzamuka. Umuntu avuga ko ibanga ririye. Ibanga ryanjye rya mbere ni inshuti zanjye na famiye yanjye, barantora baranyamamaza, ndabashimira cyane ibyo bakoze, no kuba ndi uwa mbere byose ndabikesha kujya. Kuva ayo matora yatangira uri imbere, ariko n'umuntu ukurikira ikiganiro ushobora kugira amatsiko avuga none se umushinga we yizeye kuzatambuka, wenda amajwi kuri internet ashobora kuzamufasha kujya muri top 10, ariko si umushinga we. Naramuka ari imbere y'abajaji, uzaba ufitemo ireme, uzaba wumvikana, ni umushinga ufite feasibility, we bavuga uti bizakunda, ni umushinga wavuga ukavuga uti niba mpa amafaranga nzabasha kuwushyira mu ngiro, nzabasha kuwukora. Ni umushinga ufite watanze uteye gute? Umushinga wanjye natanze ni uwo gufasha abantu bafite ikibazo cy'ihungabana ndetse n'agahinda kenshi ndetse no kurwara ibiyobyabwenge. So impamvu nahisemo uno mushinga ni uko nabonye urubyiruko rwinshi biyahura mu biyobyabwenge, kandi ntago nibo Rwanda rw'ejo hazaza. So ndavuga reka nkoresha uno mushinga kuko hari n'ibintu niga, kuko mbizi neza n'ibintu nasobanura neza ndetse nzi no gukorana n'abafashamo. Ndavuga reka aba umushinga rero nzatanga kuko nzi ko hari ikintu uzahindura ku rubyiruko ndetse n'igihugu. Ko hari n'abandi bantu bagerageje gukora kuri iki kibazo kijyanye n'ibiyobyabwenge mu rubyiruko, usanga hari urubyiruko rukoresha izo droge, ubwo bikagira ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe. Wowe nuwe mwihariko na Leta ubona ko ibikora, hari n'ibigo bibikoraho bikurikirana izo gahunda nk'uko ubivuga, nuwe mwihariko uvuga uti nzi neza ko ndamutse nsinze muri Miss Black Festival harimo umwihariko wo gukemura iki kibazo? Yes, umwihariko wanjye ni kuzakorana na inzego zibishinzwe za Leta, harimo amavuriro ndetse no guha serivisi abana bafite ikibazo cy'ihungabana ndetse n'abari bakoresha ibyo biyobyabwenge serivisi bakwiriye, ndetse no gufasha ababaswe n'ibiyobyabwenge aribyo bita addiction, bakazagaruka mu nzira ya nyayo. So umwihariko wanjye ni kuzakorana n'ibigo bibishinzwe, tukajya mu mashuri shishikariza abanyeshuri, urubyiruko uko bakwirinda ibiyobyabwenge ndetse n'uko bakwita ku buzima bwabo. Nibyo wiga? Ubundi iyo urebye nko mu masomo muri syllabus mufata, mu byo arimo babwira, biroshye ko umuntu yareka droga akatangira ubuzima bushyashya? Yes, birashoboka cyane, birashoboka cyane ko wareka drugs. Bavuga ko ni process, ntabwo ari kuvuga ngo urabyisubiza ureka drugs, ariko iyo bitangira muri wowe, iyo wiyemeje ko ugomba kubireka ukafata ukajya ahantu bagufasha yuko wabireka, ni ibintu byagufasha cyane, kuko yes, nubwo ni ibintu bigoye ariko still iyo wishyizemo yuko ugomba kubireka urabireka. Uyu munsi hari umuntu wenda ushobora kugukurikira mu kiganiro, wenda ari kunyura muri ibyo bihe, niba ariko nabivuga, ariko akaba akeneye inama zawe ukurikije ibyo wize n'ibyo wabonye, ni nk'izi step eshatu ashobora gutera byamufasha kuva kuri droga. Inama njye namugira ya mbere ni kwemera ko afite ikibazo, kuko addiction ni indwara nk'izindi. Ikindi agasaba ubufasha
ababishoboye bazamufasha, ikindi agakurikira neza ibyo bamubwira n'ibyo agomba gukora. Ni ibintu byinshi bakora, ni process ndende, ariko abikurikije byose byamufasha. Ushingiye ku mushinga wawe ndetse n'ukuntu uhagaze ku matora, urumva uzaboneka mu bakobwa 10 bazajya mu Dubai kuri finale, urashingira kuki? Yes, nshingiye ku mushinga wanjye kuko nizeye ko ari umushinga uzahindura urubyiruko, ugahindura ni ugafasha n'igihugu mu gutera imbere. So niyo mpamvu numva ko ndamutse mbikoze, ndamutse nsinzije Miss Black 2024, ni ibintu byafasha, nakoresha, ni platform nakoresha mu gufasha urubyiruko ndetse no gufasha abana bari gukura kwiga uburyo bakwirinda ibiyobyabwenge ndetse no kwiga uburyo bafata ubuzima bwabo neza. Ushingiye ku buzima ubayemo muri Kenya ndetse n'ubuzima bwa Kigali, ubutandukanya gute? Okay, naho butandukaniye kuko Afurika yose ni imwe, ariko icyo navuga ni uko u Rwanda ni mu rugo, of course, and Kenya naho ndahakunda kuko ariho niga, niho nabaye ndi gukura, nyine ndi ngeze mu gihe cya adult, so hose mpafata kimwe, hose ndahakunda. N'umuntu utaragera muri Kenya, ni iki wamubwira kidasanzwe yakwitega wenda agiyemo wenda mu kwezi kuri imbere? Icyo namubwira ni uko ukwezi kuri imbere ari ama vacance n'ama holiday, traffic izaba imeze nabi. Yitegeye neza ama traffic jam ameze nabi, ariko ni igihugu cyiza cyane. Byarakoroye se kuhita wisanga mu buzima bwo muri kaminuza, urumva hari ahantu hashya kuri wowe, niba ariko nabivuga, uvuye i Kigali, uvuye kwiga, ugiye muri icyo, byarakoroye kuhita wisanga muri Kenya nk'igihugu gishya? Ikintu cyangoye ni ururimi, Swahili, ariko nabwo nakomeje kukiga cyane. Icyongereza cyo narakivugaga nk'ibisanzwe. Abantu baho ni abana beza, barakwakira. Ubuzima bwa kaminuza ho narabumenyereye kuko ni urungano rwanjye, twese twumvikana, turahuza. Muri iki gihe rero nk'umuntu ufite uri muri Miss Black Festival, bya byose urashaka kuvuga uti proje yanjye igamije nanone kuzafasha urubyiruko cyane cyane abakoresha drone kubivamo bagakomeza ubuzima busanzwe, ni nk'ibihe bibazo ubona urubyiruko bari guhana nabyo birenze kuba wenda bakoresha iyo drone, uvuga uti ikibazo iki n'iki, mama nagihangayikishije guverinoma yakorewe kuba ikitaho, cyangwa se niba kinasanzwe kizi bagashyiraho imbaraga mu kugikemura? Ikibazo navuga urubyiruko ruri guhura nacyo ni icya mbere, ni depression. Urubyiruko ruri guhura na depression nyinshi, ariyo bituma bajya mu kunywa ibiyobyabwenge ndetse bikavamo no kwiyahura bamwe na bamwe. So icyo navuga, nasaba leta nuko yafasha urubyiruko igashyiraho ibigo bishinzwe kubafasha, ikindi ni ibigo bishinzwe gufasha urubyiruko, ndetse ikindi ni bitewe na ekonomi ahantu igeze, urubyiruko rukeneye akazi cyane. Urubyiruko rukeneye akazi cyane, so gushyiraho imirimo izafasha urubyiruko nabyo byatuma bava muri icyo gihe cya depression bagafokasinga mu gukora. Umaze iminsi muri Kenya, kandi muri Kenya muri misa y'imyigaragambyo y'urubyiruko ejo ndimo perezida anasheshe guverinoma yongerekeraho indishya, urubyiruko rurasaba impinduka. Nkawe uri muri kiriya gihugu, habayemo iki cyatumye urubyiruko rutakwivuma? Icyo navuga ni uko ntabwo urubyiruko rwumvikanye na politike ya Kenya. Bafite ibyo bashaka, bafite n'ibyo perezida nawe afite ibyo ashaka. So kandi urubyiruko rwa hariya rufite ukuntu ruvuga cyane, babahaye ibyo bashaka, ntabwo bakwigaragambya, of course. Ikindi ni uko yes, urubyiruko rwa hariya ruritabira cyane mu bintu bya politike cyane. Barakurikirana politiki cyane kurusha n'ikindi cyose. Yego, Eliza, turimo turagana ku musozo, ariko hari umuntu ugukurikiye wumvishe ko ari wowe nimero ya mbere mu majwi muri kino gihe, wifuza noneho no gukomeza gushyigikira. Aragushyigikira binyuze mu zinzira, aragutora bigenze gute? Kwishyigikira wakoresha momo MTN, *72*550*51*11*52#. Iyo ni uburyo bwa mobile money. Hari n'uburyo bwa internet, aribwo ukoresha link, wajya kuri link, abafite link, cyangwa ukajya kuri platform ya Miss Black, hariho link, ubundi ukajya kuri nimero 52, ubundi ugakurikiza amabwiriza. Urumva amatora azarangira uri ku mwanya wa mbere? Yes. Yes, twari kumwe na Teta Cyuzo, ni umwe mu bakobwa bari muri Miss Black Festival. Amatora arabara iminsi mike cyane akarangira, ari mu byo abajaji bazashingiraho bahitamo abakobwa 10 bazajya
kuri finali ni finali zabera Dubai mm. ayinda bwa zatangwa ibihembo ku bakobwa batatu bazahemba wa mbere wa kabiri ndetse no wa gatatu ngira ngo ni menu zirenga 18 bashyize mu Rwanda ku mukobwa wa mbere ariko ni competition yitaye cyane kukureba umushinga wa buri mukobwa ese umushinga afite urashoboka bamuhaye izo miliyoni yabasha kuwushyira mu bikorwa kuko nk'uko bivuga abantu runaka ashaka gufasha bikabageraho cyangwa ni ya mishinga nawe ubwe kubisobanura bigoye ni kimwe mu byo bazashingiraho cyane cyane umushinga bizabera muri Dubai ubwo reka twifurize Teta bonne chance mwakoze cyane twitege ko tuzakubona kuri finale of course mwakoze cyane mwakoze namwe